بالظبط. Twabonye ko iyo nzira nari kubereka nubwo twabonye ko guhera muri uyu mwaka w'igihumbi magana ane mirongo ine na kane hariho hagibonetse y'abihande bibiri za nzira ebyiri zigomba abemera kugenda mu mucyo, abagenda bahabwa umucyo wo kwitugera twigira imbere n'abandi bazayirote bazawurwanya. Nuko ndagira ngo kumurikira yenda kuri uzakurikirana video nubwo muraza kubibona mwe muri kuri nkurikira kuri Facebook ntabwo muri kubibona, ariko icyo ngira ngo mbibutse nagira ngo mbibutse ukuntu izo nzira zagiye izo nzira zagiye zigira imbere. Noneho twebwe aho twari tugeze, aho twari twarangije ubushize, twari tumwe twabonye ukuntu urugendo rwabaye rwo kuva muri mwaka w'igihumbi magana inani mirongo ine na kane noneho tukagera ubwo tugwa mu giti tugera muri cya gihe batubwira ngo cyarabuduki yaba akavuyaza. Aha rero bamwe muri kunkurikira murabona ko mwibuka amagambo dufite mu byahise igice cya gatatu mirongo cumi n'umunani tuhabwa inama yo kugira ngo laudoki igirite ive muri ako kazuyazi yari gahuyemo, kandi ako kazuyazi irimo ntabwo kashobora kuba katuma bakora inshingano bahamagarirwa kuko Kristo ntabwo ari kumwe nabo. Twabonye amagambo rero tukagarukaho yuko ngo abantu bari muri icyo gihe abo ngabo kazi yabo bakora akazi yazi ngo nta kintu Imana ishobora gukorana nabo. Ibyo niko twabibonye, ntabwo ari byo bikwivugira bwa nyamunsi ubu nabahaye bihamye na mwari nayiberetse aho amagambo tuvuga ngo tugabwe bwite kubura udukiya bugara udukiya bwerekeje kwa divantise umunsi wa kwa divantise bahawe umucyo mwinshi yari ku kandi bawugenderamo. Mwibuke yuko kugira ngo bajye kwa divantise umunsi wa karindwi twibuke yuko bari babanje kuba bari kumwe n'abandi, nanone bari bari bose bari baremeye umucyo, barabonye urufatiro, barageze ku rufatiro, barabonye urwo rufatiro rukomeye rw'ubutumwa bw'abamarayika batatu bari baragusobanukiye nabo. Ariko twabonye kuva ko kuva mu mwaka w'igihumbi magana inani mirongo itanu n'umunani hari bamwe batangiye kuzana izindi nyigisho, noneho biba ngombwa yuko umuyobozi w'imana avuga ati abantu barimo gutugomba gutandukana nabo. Ni ukuvuga ngo nubwo igihe gitoro ryari akazuyazi muri ako gihe cy'akazuyazi, ariko nibura bari bo ngabo bari nibo ubu uri kuvuga ngo turebye ku isi hose nibo bonyine bari bahagaze mu mucyo. Bari bashinzwe ibyera, bari babahawe umucyo nubwo batawugendaga bari kumucyo bose barawufite, ntabwo aho batari batandukanye n'abandi bose nabo bari bahawe umucyo. Abo bahandi b'ikibazo cyari cyavutse ni iki? Ni uko bari batangiye kwizaniramo iki ya myanda yose, batangiye kugoreka ukuri, batangiye kuvangura urufatiro ngo waruhengura gutya, urufatiro warukosora, ni naho batangiye. Ariko aba ngaba bo ntabwo ari kuba mwenda tukoze cyangwa tugire dute, ahubwo b'ikibazo gusa muri icyo gihe cya mbere bafite ikibazo cy'uko bahabwa umucyo bakemera ko ari ko kure, ariko ntibagure bemera kujya gute, ntabwo bemera kugendera. Izo mpamvu ndagira ngo hangaye nta mpaga mwumvise neza, ni uko aba ngaba uzasanga ko hari ibihamya mu bihamya bagiye bahabwa bacyahwa, kugira ngo n'abagore bakomeje n'ababwiyeho ukuntu kubona ko batemeraga gucyahwa ariyo byatumagana byakururaga uburakari, bigatuma basanga barushaho gusandaza no kunyanyagiza no kuzana n'indi myanda myinshi kubera ko babaga bari guhabwa ibihamya. ariko nibura muri icyo gihe niba Imana yari ihanze amaso, nizo mpamvu bamwe muzajya mubona impamvu iriya bihamya bivugwa ko ngo Imana ifite itorero ryayo niryihanzeho amaso. Ibahanzeho amaso nizo mpamvu iri kubagira inama, iri kubaha n'umuti wagombye kugira gute watuma bava aho hantu bari bavuye, kugira ngo bashobore kurangiza. Twibuka ko ubwoko bw'Imana igihe bwari buri mu butayu ntabwo ari bo bonyine, nako uri kuvuga ngo kuri iyi si yose icyo gihe abari bari muri icyo gihe cyose nibo bonyine, n'ubundi bari babashije guhabwa umucyo bari bari kwigishirizwa mu butayu, nubwo bwose bageraga bakinuba bakitotomba, ariko nibo bonyine Imana yari ihanze w'amaso yari yariyoboye.
twabonye amaherezo yabo uko byarangiye kandi ngo ibyo twa byose byabaye kugira ngo twe tubyigireho nicyo kitwereka yuko natwe muri ibihe turimo ku ruva ngo ruriya rugendo tubonye ko mu mwaka w'igihumbi magana mirongo ine na kane uyu mucyo w'ubugorozi bw'ejo cumi na kane turi kubona iryo herezo ryabo ku buryo noneho hakizakenerwa undi mucyo ugomba kuzatuma iyo rawodokiya cyangwa se abo barimu baguye mu kigero cy'akazi yaze batafite umucyo mu mucyo bahawe bakaba barawirengagije niho mpamvu bagomba kuboneka wa mugabo na none ugomba kuzana umukubuzo agakubura akongera agasubiza mu mwanya wabyo kugira ngo umucyo ugaragare nk'uko na none ubwoko bw'imana igihe bwavaga bwari buri mu butayu igihe bwabwirwaga kwambuka ngo bujye i Kanani nabo bakugira ngo bambuke ahubwo baravuga ati ntabwo twagerayo tutari biga bifite ingufu nyinshi cyane kubera ko bari batarageze ati ntabwo bari bishingikirije ku masezerano imana yarayabahaye kugira ngo bumve ko bashobora kugerayo ariko batubwira ko hari abagabo babiri bonyine gusa Kalebu na Yosuwa abo bonyine ngo nabo bavuga bati twashobora kujyayo twakwambuka abandi cumi bandi bose baravuga ati ngira ibyaha bishobora kutwagerayo nkabo ngiye kunyura ibihano bahawe babwiye ko bashobora kugerayo ubu igihe baramaze iki batubwira ko ngo igihe bahabwaga igihano bahawe ibihano byo gutambuka nyuma y'aho baravuze bati reka ngo tujyeyo bagize bate bagiye kujya noneho ntacyo imana itari kumwe nabo itabaherekeje muri urwo rugendo urugendo rwabo ntabwo ikibarije kumwe nabo izi ngorane nizo n'ubu turimo ntabwo n'ubundi abo ngabo bose bagize bakararongotana bakagerwa mu mwijima ntabwo ari uko bazahagarara aho yada bazagumye bakora ibyo bakora abo bose n'ubundi ntarongera mbibutse yuko ngabo ngabo ni ukugira ngo ujye kugera aho ngaho ni uko hari akandi kamuri hari undi rumuri rutari uruva atari urumuri rw'ijuru ahubwo urumuri satani akoresha nayo imuri za satani bazanye nyinshi zigatuma abantu bumva ko buri gihe cyose bakiri mu ishyaka ry'umurimo w'imana bakumva ko bakiri gukorera iby'imana kandi barabitaye kera nubwo bwose ngo babaga bamaze gusobanukirwa n'uko hari ibyo abona batujuje barengereye ariko bakumva ko batiba kurushaho gukomeza nabo batubwira ngo abayuda nabo nubwo babanga kirisito ntabwo ari uko baraga ibihamya batabifite ibihamya bari babifite ndetse bamaze kubona ko babona ibimenyetso byinshi cyane ko uwo nguwo Yesu w'i Nazareti ariwe mesiya yari bategereje ariko kuko bagombaga kwinangira none umutima yabo yari amaze kuba kahebwe bagashaka kugira bate bakabuza n'abandi bantu kugira ngo basobanukirwe niho twabonye yuko mu ntambaro ikomeye kuri paji ya 108 ubwo ndavuga igifaransa niho batubwira ko ngo babuzaga abantu kwiga n'ubuhanuzi ubwo buhanuzi bwabo bagahita basobanurira iby'ibyumweru 70 cyangwa imyaka 190 bari barahawe ngo noneho icyo gihe kabyari kuzatubagira bate bashobora gusobanukirwa n'ibihe barimo bakaba bashobora kwihana ariko mu gihe bari bahagurukije abantu babuza kwiga ibyo bavuga ngo ndetse n'uzabyigwa uwo muntu muzamuca uzamuzamuce azacibwa mu masinagogi ntabwo azongera kujya yegera abandi mbese ibyo ntabwo muri kubibona na none bene data aba bose bari kubazanira ukuri bashaka kuba babyereka ukuri ntabwo bashaka kwe abo ngabo bose bagenda twavuga nk'abayobozi nabo bafatiranye imbaga y'abantu nyinshi muri urwo rwungike rw'amadini hirya hino abo bose bahagurukijwe no kurira babuze abantu kwemera kugenda mu mucyo umurikira inzira iyo nzira igomba kuza twagombye kugenda ikaba izatugeza i Kanani ho mu ijoro yazatuma dushaka kwambuka Yorodani ubu ni ukuvuga ngo turi mu gihe cy'igihe cya Kalebu na Yosuwa bari gutegura abo ngabo none bagomba gukomeza urugendo bakazamuka Yorodani kandi bakagera i Kanani nicyo gihe turi mu bene data ubwo ni ukuvuga ngo abari kumurikira kuri murabona ko tugera kuri Rawodokiya tukaba duhawe inama y'umugabo wo guhamya ibyashoboye ku gice cya gatatu mirongo cumi n'umunani ntabwo amagambo agezeho kuko ariyo tuzongera tugarukeho ni ukuvuga ngo tugiye gutera intambwe noneho ikibazo kigiye kuvuka ngikiwe na data ni uko hagiye kuboneka noneho abandi nanone satani agiye kuzagira ibikoresho bye bakaba agiye kuzazana urujijo nabo bazana izaba inyigisho zindi mbese bakaba n'ubundi ni ukuvuga ngo satani hagiye kiragenda
ntabwo n'ubundi yatsinzwe kuko n'ubundi imigozi ye hariya yagumye arayizirika kuri bariya bose ariko noneho akajya bamwe na none abwira ibyo abereka avuga ati ahubwo ati koko biragaragara yuko hano hantu twari twahawe umucyo mwinshi ariko ntabwo twawugendemo none reka tujye gushaka uwo muco tugenderamo satawo niba umuntu atangiye kugerageza ntegereza cyangwa tugiye gushaka umuco bagenderamo ni hahandi bongera bakagenda bagafata ibyanditswe satani akavuga ubundi buryo abayoboye kubera ko batigeze basobanukirwa n'urugendo naho n'icyatumye bagera hariya hantu ntabwo byabahora kugira ngo bagire bate bashobora kubona urwo rumuri uwo muco watakaye naho watakanye ya magambo ya Yeremiya 33:16 ngo nimuborereze inzira za kera maze murebe inzira zari mugendamo birasaba ko abantu bagusura muri inzira za kera birasaba ko abantu bongera basobanukirwa n'ubutumwa bw'ibyahishuro 14 burabwo buco bugorozi ari amateka yaranze ba mireni kugira ngo basobanukirwe n'ubutumwa bwa marayika wa mbere n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri ubwo butumwa nibwo butegura abagomba gukora umurimo uheruka bagomba gukorana na marayika wa gatatu nukandi rero tukaba tubona yuko ngo Laodikiya kubera ko ari akazuyazi yo ntabwo iyo nshingano ishobora kuyisohoza ahubwo hakenewe abategurwa babandi baza bagomba kuvana iyo myanda ituma umucyo utagaragara bagomba kuzana bagomba kukwigiza iby'imihango kwigizayo ibyo byose abantu bagiye bizana bizanye n'intekerezo zabo hagasigara ari ukuri kw'ijambo ry'imana ryonyine ukuri kw'ijambo ry'imana uko kuri kugomba gutweza tubona tubona muri Yohani 17:17 uko kuri kugomba kutweza tugomba kugendamo ni ukuvuga ngo aya matsinda noneho haje nayo bavuga ngo ngo bahawe umucyo wari umutwe w'abamarayika batatu ikigaragaye ni uko noneho uwo mucyo ntabwo wagira bate ntabwo bawurimo kuko nababwira abagore ntabwo babuze njyize ingorane zivutse noneho ugasanga nk'ubu ngubu igihe turimo bizahura n'amagambo tubona muri Yeremiya igice cya 5 uhere ku murongo waho wa mbere batubwira ko ngo imana yabwiye marayika ati zenguruka muri Yerusalemu nzima yose urebe niba harimo umuntu umwe niyo umwe wenyine ukigera mu mutunganyi iki gihe nicyo turimo ni zo mpamvu ubu ngubu iyo ubwiye abantu iyo babwira abantu by'ijambo ry'imana bahita bareba ku mpande bavuga ati biri hehe iryo torero riri hehe mbese niba ariya ko noneho abo bareba niba ni abahe bakurikira iby'amateka bareba amaso agahita agenda akagera kuri bande kuri ba bandi bahawe umucyo mwinshi ariko bakaba baranze kuwugenderamo ubwo ndavuga abo bari mu butumwa bw'amarayika batatu abo abo bari biteguye Kristo muri mwaka w'1844 nk'uko ubuhanuzi bwabisohozaga buriya buhanuzi bwo muri Daniyeli igice cya 10:14 abo ngabo bari bari gutegura bagomba kuzakora umurimo wanjye uheruka ariko noneho tubonye ko ngo bagize bate babaye akazuyazi Imana ubwayo irabagaye Laodikiya uragawa uhubwo uragirwa inama yo kwihana kugira ngo ushobore kugaruka mu nzira nyayo ugaruke mu mucyo nyawo uwo mucyo ugomba kumurikira inzira noneho ubwo nawe ugashobora kumurikira nawe ukerekana abandi inzira mugakomeza kurugenda ingorane dufite ubu ngubu noneho ni uko umwijima umaze kuba mwinshi cyane icuraburindi ryabaye byinshi ku buryo abagombye guhaguruka ngo bahagarare mu mucyo bahawe babayeho abafarisayo bo mu gihe cyabo abo ngabo nabo banze umucyo noneho umucyo bari barahawe wabahindukiye umwijima arizo mpamvu n'imana ibavuga ngo ati dore mwabaye impumyi nta nubwo muri kure aho mugana ntabwo muzi ibyo murimo nizo mpamvu abo bantu noneho hirya hino bahari bakavuga ati itorero ry'imana koko se niri cyangwa kugira ngo b'umukristo nka runaka ati ibi ngibyo byarorera aturiya n'uwumvuga bariya n'uwavuga ngo niwe bahawe umucyo none se ko ndetse turabona bari hanyuma yacu nizo kandi ijambo ry'imana rikongera rikatubwira ngo kuri kiriya gihe cyo kugaruka kwa kristo ngo hariho umwijima mwinshi cyane ku buryo ngo n'amahanga yari yakikije abayuda ibyo ye nayo ngo yari yarumiwe ntabwo yumvaga ukuntu abo bantu bagombye kuba bahagaze mu byera by'imana ahubwo basigaye bakora ibirusha iby'abandi bapagani bari baturanye nabo
no kuvuga ngo umwijima wari wari mwinshi iki gihe rero nkuko nabwiye muri kiriya kigwa ndabaretse cya kiriya cya ziranzu za mirere nuko ubu turi mu gihe cyo kuhanagura cyo kweza urusengero rw'imana le temple de la purification du temps nuko kristo atangira umurimo habaye cyo yakoze umurimo wo kweza urusengero bwa mbere ndetse ngo yongera no kweza urusengero ku nshuro ya kabiri ari kurangiza umurimo ni nako noneho muri iki gihe natwo turimo imana iri gutegura turi muri iki cyo kweza urusengero muri icyo cyo kubura kuvana imyanda izo nyigisho z'ibinyoma iyo mihango binjize mu ijambo ry'imana noneho tukagaruka muri kwa kuri kw'ijambo ry'imana twahawe kuva kera cyane nkuko tubibona mu gitabo mu byanditswe iyo dusomye muri yuda muri yuda umurongo wa gatatu niho batubwira ngo twahawe ukwizera kera cyane uko kwizera nta kundi ni rya jambo ry'imana twahawe nk'umucyo w'ishingiro ubutumwa bwiza bwaduhamagaraga kwizera umucunguzi kandi uwo mucunguzi noneho akaba agiye kudukorera ibintu bibiri bikomeye akaba azaba afite kuba kudukorera ibintu bibiri bikomeye azatubera igitambo noneho ariko nyuma kutubera igitambo azagaruka noneho abe umutambyi muri icyo gihe cy'umutambyi azakora ibintu bibiri bikomeye agomba kudukorera ni ikintu cyo kutweza no kudutunganya ari byo byahuraga n'ibyakorerwaga mu cyumba cya mbere cy'ihema noneho undi murimo wa nyuma agomba kudukorera ni uwo kutunyuza imbere ntebe y'urubanza abo bose bamwisunze bakagira bate bakanyura imbere y'urubanza bemye kuko avuga ati aba ngaba ni abanjye ari kubasabira imbabazi ari kubasaba ko ibyaha bihanagurwa mu gitabo kugira ngo bagaragare ko ari abemye noneho babe mu mugabane wabo barashobora kuragarwa na kristo abo ngabo rero bari gusabirwa bari kugira ni abo bose bavuga iki gihe bari kumwisunga kugira ngo noneho bambikwe imbaraga ndetse bambikwe umwenda wera wari ko gucungana kwa kristo noneho bahabwe n'imbaraga zo kugira ngo bahangane n'inyamaswa akakarengana igihe gikomeye ibihe bikomeye biri imbere biturindiri birindiri ubwoko bw'imana mwibuke y'amagambo noneho tubona muri urwa kabiri rwa timoteyo igice cya gatatu umurongo wa cumi na kabiri ngo abo bose bubaha imana bazarenganywa none se ko byabaye ko tutavuga wenda ngo twarabibwirwa ko ari ibintu bizaba mu bihe bizaza gusa ahubwo no mu bihe byatambutse byarabaye mwibuke yuko twabonye ko ngo muri kiriya cy'ubupapa muri iriya myaka igihumbi magana abiri na mirongo itandatu bari ubupapa bwarahari bwo kurenganya ubwoko bw'imana ngo bwishe abantu barenga miliyoni mirongo itanu miliyoni zirenga mirongo itanu si nabo gusa bonyine mu gihe cya mbere cy'ubupapa mu gihe cy'intumwa ba Pawulo na ba Petero bose bicwa aho bose nabo ni abatambutse mu gihe cyabo ariko ni ukuvuga ngo aba mu gihe cy'abayuda nabwo batubwira ko ngo abahanuzi b'imana nk'uko tubona muri Matayo igice cya makumyabiri na gatatu batubwira ngo abahanuzi b'imana baharishwe bicirwaga no muri salo ndetse bakicirwa no mu nsengero bakicirwa amasinagogi ako karengane ni ya mikorere ya satani yandi yatumye Kayini yica bene nuko rero akarengane kari imbere kari n'ibya abana b'imana birasaba ko abo ngabo bagomba kuba baramaze kugira gute barabushaho gushikama ku ijambo ry'imana bararyarabubatse bararigize iryabo ariho batwereka yuko ngo bagumye kuba batakijegajega ahubwo ijambo ry'imana ryarabubatse ryarabagize bazima aya matsinda rero tubonye aya matsinda abaye menshi araje aya matsinda yagiye gukora iki agiye gutera urujijo agiye gutuma abantu batasobanukirwa iki badashobora gusobanukirwa na wa mucyo ugomba kutumurikira ari bibiri bya cumi cumi n'umunani bigomba kuza kuduha umucyo urushije uwabayeho muri aya mwaka w'ibihumbi magana ane mirongo ine na kane uriya ureba ubutumwa bw'abamarayika batatu aba bose bari kuzana izo nyigisho noneho ni bande ntabwo ngabo bari kuvuga bati bo bakavuga bati twemeye inama y'umugabo guhamya aha niho nongera gutsindagira bene data ikibazo gikomeye cyane niyo mwaremye inama y'umugabo guhamya mukaba muri mutuye ahantu hamwe muri karitsiye imwe muri iyo karitsiye mukaba murimo bamwe bavuga ngo ngewe iyo ni umudivatise ariko nemera ibingibi undi nanjye ati ni umudivatise ariko nemera ibingibi
ariko ninjye nitandukanije n'abari bari n'abari bahamye mu nsengero zabo nk'uko abafarisayo n'abahamye mu masinagogi yabo nk'ibyo yenda kuko amaze kubona yuko ibyo batubwirwa ariko kuba mu muco twagombye kugenda mutawugendeyemo ariko se noneho suzuma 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 urebe niba ubu noneho uhagaze mu byizerwa urebe niba koko uri mu muco umuco wundi dukeneye turi kureba urebe niba uri muri abo ngabo bari kwemera inama y'umugabo wo guhamya ibyahishwe igice cya gatatu mirongo cumi n'umunani urebe niba uri muri abo ngabo bemera inama y'umugabo wo guhamya none se byashoboka bite ko n'undi nawe mugenzi wa undi nawe ni umuturage hirya aho ngaho gatoya nawe yaba ari muyemerera nawe ari kwemeza avuga ngo ngo nanjye nemera inama y'umugabo wo guhamya ariko uko kuri kwagombye kuba kubaka abana b'imana kuko kuba kuri kumwe ibyo urabona aho ngaho niho tuba tugomba kongera tukareba ugahubwo tuti niba bimeze bityo nkange uri kureba ari abantu ni hehe satana ahubwo yaba yacometsemo akantu akaba yakubitsemo kamurike akaba ari n'uhari kumenya abantu ahubwo nanone n'abariya nabo bagiye kuba abakozi bo kugira ngo barusheho gutera urujijo bibuze abantu batamenya aho bagana iyi nama y'umugabo wo guhamya duhabwa iyi ngiyi ni ahandi iri kutugana igomba kutuganisha ahandi nuko aya matsinda yose nayo niba koko yakira inama y'umugabo wo guhamya nuko azagenda atuganisha hehe atuganisha abemeye inama bose umugabo wo guhamya bazagenda bagana ku byahishuwe cumi n'umunani abakiriye inama y'umugabo wo guhamya nibo baza bakajya muri uwo mucyo w'ibyahishuwe cumi n'umunani abo ngabo bakaba umucyo aba ngabo byahishuwe cumi n'umunani bakaba bameze nka ba bandi bayobowe na Kalebu na Yosuwa bakaba aribo bashoboye kwambuka bakagera i Kanani abangaba basemera inama y'umugabo wo guhamya nta handi bazaba bari guturuka bene data nuko abangaba nanone bazaba bari bari mu mucyo w'ibyahishuwe n'ibyahishuwe cumi na kane nuko bazaba barebeye inama bazabaremye inama cyangwa se nuko bazabaremye umucyo w'ubugorozi bw'ijana cumi na kane nuko bazaba barasobanukiwe neza n'ariya mateka butumwa muri kawa mbere muri kawa kabiri njya nkunda kubaza benshi nk'abaza ntariko se koko bene data niba mubona abayobozi b'abapasitori bari kubigisha nabo ubwabo mu cyo butumwa bw'amarayika batatu batari kubusobanukirwa kandi ko ari byo butumwa twahawe ko ari byo shingiro ry'ubutumwa twahawe nta wundi mucyo twahawe ibyo bihamya na rebasoni ntabona kujya kubisubiramo abo bantu bakavuga ngo barangije amashusho amateolojiya barangije amateolojiya ariko bakaba nabo kugira ngo batabisobanukiwe murumva kuko atari ikibazo gikomeye